aya majwi ugiye kumva ntago turi bushyiremo amashusho, ariko aya majwi ugiye kumva ndagira ngo banze yumve tugire icyo tuyavugaho. Les wazalendo wa Kavumu, ils sont bel et bien arrivés. Wazalendo, waza, waza. Waza, waza. Waza, waza. Les patriotes. Ayo ni amashusho y'abasirikare cyangwa se y'indwanyi za wazalendo ziri kwinjira muri Kavumu santere. Bidasubirwaho ni amashusho yakwirakwiriye ahantu hose. Abarwanyi ba wazalendo bagaragaye n'imbunda zabo bari gukata muri santere ya Kavumu, ubona bakata bidegembya rwose, abaturage babashungereye bavuza induru hirya no hino. Abasirikare abarwanyi ba wazalendo bari muri Kavumu, ndetse ngo nyuma yo kugera muri Kavumu santere bari kugenda bagana Kavumu airport kuri cya kibuga cy'indege cya Kavumu. Ibi ngibi rero bibaye gute? Muribuka mu cyumweru gishize hari ikiganiro twakoze, ni inkuru zari zakomeje kugenda zandikwa n'ibitangazamakuru byo muri Kongo n'amashusho agenda agaragara, ubona ko abarwanyi ba wazalendo bari kwikarakasa hirya no hino, bafite ukuntu bari gifoto baza bagafata imbunda batwika nyine ni insoresore, bari kuvuga ngo gahunda ihari tumaze gufata hano, ariko turi gukomeza twerekeza na Bukavu. None koko amashusho y'abawazalendo yagaragaye bano barwanyi bari muri Kavumu santere. Ni amashusho menshi agiye atandukanye agaragaza bari muri abaturage babashungereye binjira muri Kavumu santere bakomeza imbere ngo bari kugana ngo Kavumu kure ya pote, kandi kuva Kavumu ugana i Bukavu ni ibirometero 30 byonyine. Hano hose za Kavumu ni ahantu hari mu biganza ubundi bya M23 hafashwe na M23. Ukibaza ngo abarwanyi ba M23 bari hehe? Ese hari icyo bateguye cyo kwakira bano bantu bari kubinjira nuko biboneye? Reka tubyinjiremo neza. Si ayo mashusho yonyine, hari n'andi mashusho harimo nk'aya ngaya. Aya nayo uyarebye n'amashusho n'ubundi y'abasirikare ba wazalendo bafite imbunda zabo bazifatiye hejuru, bafite n'amadarapo ya Kongo, bari kwinjira bashagawe n'abaturage benshi, bari kwinjira n'ubundi muri Kavumu bakomeza imbere ngo bari kwerekera ku kibuga cy'indege cya Kavumu. Iki kibuga cy'indege cya Kavumu ngira ngo murabyibuka M23 ijya kucyambura bano barwanyi bose ba Kongo, cyari ikibuga cy'indege Kongo yakoreshaga ariho indege zihagurukira zikajya kurasa mu basivile, zikajya kurasa mu baturage, ndetse zikarasa n'ahantu muri position za M23. Cyari ikibuga cy'indege ku buryo kujya kucyambura leta ya Kongo, ni ikibuga cy'indege cyari cyabanje kuzonga M23 by'umwihariko kuko cyakoreshwaga kiri no kwica abasivili. None aba barwanyi ba wazalendo niho bari kwerekera, bari mu muhanda, bari ahantu hose, bari kuzenguruka bashagawe bamanitse amadarapo ya Kongo. Biri gutuma abantu bibaza ngo M23 ko bari kwinjira mu matware yayo iri hehe? Ese ni agaco yabateze kugira ngo ibakire? Bimeze biti? Amani army abati baye. Aha naho nahandi ndi kugenda nkoherereza amavideo cyangwa se nkumvisha amavideo hano mfite imbere yanjye agiye atandukanye agaragaza bano barwanyi ba wazalendo mu bice bigiye bitandukanye bya Kavumu, kugira ngo tumva ngo ni video bafatiye no mu gace kamwe cyangwa tubiri. Ni ahantu henshi bari muri Kavumu. Iyi nanone n'indi video noneho ya kane nanone bari mu bindi bice, ubona ko bameze noneho nk'aho bari kugenda banashinga utuntu tumeze nk'utubariyeri cyangwa se ibirindiro. Ni amavideo yakwirakwiye muri iki gitondo agaragaza abarwanyi ba wazalendo bari kwinjira bafashe Kavumu hirya no hino. Gusa nanone aya mavideo nakumvishaga n'aya mashusho wibaza ngo M23 yari hehe? Ni amashusho yagaragaye mu gitondo wazalendo iri kwinjira aho hose muri za Kavumu. Niki aho bavugaga ngo abarwanyi ba wazalendo, n'ibitangazamakuru byo muri Kongo byandikaga na hehe bivuga ngo wazalendo yamaze kwinjira muri Kavumu igera za Kabamba, nta muntu n'umwe urayihungabanya cyangwa se uragira icyo yibaza, ubona ko bameze nk'aho bigaruriye ahantu. Gusa muri kano kanya ndi kubabwira kino kiganiro kiri kuba, andi makuru amaze kugera hanze muri kano kanya nuko abarwanyi ba wazalendo bari kuraswaho ngo bakubitanye n'umuriro wa M23 ndetse bari kurasana. Nyuma yuko byagaragaraga mu mavideo yaramaze umwanya ari gucari anakumvishaga muri kano kanya bimeze nkaho bigaruriye Kavumu yose, bari gukata nta kibazo na kimwe bafite, nta M23 iri kuhagaragara. Gusa ubu tuvugana muri kano kanya, amakuru angezeho muri kano kanya nuko
M23 yatangiye kurasa bano barwanyi ba Wazalendo. Ese twakwitega ko kari agaco cyangwa se ambushi bari babateze kugira ngo baze birohemo baraswe, cyangwa se M23 wenda yisiza kugira ngo irebe ko yabaha bakura bigenze bite? Ibyo byose nibyo turi buze kumenya mu kanya. Gusa icyo ukwiye kumenya muri kano kanya nuko M23 iri kurasana na ba Wazalendo. Abarebera hafi byo muri Kongo bakavuga ngo Wazalendo ngifite ukuntu akantu gatonya igaserebura cyangwa se kakamamaza mu by'ukuri katarana kubera n'abasivili baraho ngo bagenda bagafata bagashyira harango ni ba Wazalendo n'abo barwanyi ba FARDC ngo hari ukuntu baserebura intsinzi nta nihari, kuko bageze ahantu gusa bakahita babipostinga mu video n'iki, ariko mu by'ukuri atari kwa kundi ujya kubona ukabona M23 isohoye itangazo rivuga ngo hano hantu hari mu maboko yacu, kandi kuko ukabibona bakamara igihe kinini. Turi mu kinyejana cyiza cyane aho ushobora kuba icyo ushaka cyose aho ushaka hose ku isi. Nzi abanyarwanda b'abaganga, ab'inzobere mu buvuzi no mu zindi nzego muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Canada no mu bihugu by'i Burayi. Nanjye nahoze nibaza uko aba babigenje kugeza amenye Triumph Class Limited. Iki ni ikigo gihugura abashaka kuba abaforomo n'abakozi bo muri za laboratoire zo kwa muganga mu bihugu nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Canada, Ubwongereza, Australia, Middle East n'ahandi. Turabahugura kugeza babonye license zo gukorera muri ibyo bihugu, ndetse tukanabahuza n'abakoresha babakeneye. Triumph Class Limited ifite uruhushya rutangwa na Allied Health Professions Council rwo gutanga amasomo ya CPD, tukabaha credits zibafasha kongeresha agaciro licenses zanyu. Triumph Class Limited bahugura kandi abifuza gukora ibizamini by'icyongereza nka TOEFL, IELTS, PTE na OET. Triumph Class Limited ifite abarimu b'inzobere baturuka mu bihugu bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Philippines, Ghana, Kenya, Uganda n'u Rwanda. Niba ushaka gushyira umwuga wawe ku rwego mpuzamahanga, hamagara 0781512814 cyangwa usura urubuga rwa internet wa3triumphclass.com. Ushobora no kwandika email kuri info@triumphclass.com. Utuvugana M23 iri kurasana na ba Wazalendo, amasasu ni menshi muri Kavumu, umuriro watse. Ubwo ikiri buve muri uru rugamba turakimenya nimba uyu mujyi wa Kavumu uri buze kuguma mu biganza bya Wazalendo yamaze kwinjiramo, cyangwa se M23 igiye kubakubita by'isanzwe bakorera, wenda ukaza kumva ndi makuru uti yamaze kuba bakura cyangwa se yanabafasha. Nabyo ni mukanya uraza kubyumva. Reka aho tube tubavuye n'ubundi mukanya turaza kumenya uko bihagaze. Gusa nanone hari itangazo rimaze gusorwa na Leta ya Kongo. Ngira ngo mukanya twe tumaze kubona ikiganiro ko itangazo ryari rimaze gusorwa na M23 rivuga kuri biriya bitero byabaye biherutse kuba muri Goma. Leta ya Kongo yahise noneho ibihindura, igaragaza ko biriya bitero byose n'ihungabana ry'umutekano biri kuba muri Goma n'ubundi nk'ibisanzwe byatewe n'u Rwanda ndetse ngo na M23 bafatanije. Biriya by'umutekano muke ngo byabaye muri Goma. Ngibi ngo ni ibitangazamakuru byo muri Kongo byanditse n'itangazo guverinoma ya Kongo yasohoye rivuga ngo guverinoma ya Kongo nanone yamaganye ibitero biri gukorwa n'ingabo z'u Rwanda ndetse n'ihuriro rya AFC M23 mu burasirazuba bwa Kongo. Binyujije muri Minisiteri y'Umutekano w'indani mu gihugu, amaganye guhungabanya no gusagarira ubusugire bw'igihugu cya Kongo n'ubwicanyi, gutoteza abantu, gufata ku ngufu no gusahura. Iyo ni Leta ya Kongo isohoye itangazo yamagana biriya bitero biherutse kuba kuwa gatanu mu mujyi wa Goma, babishyira ngo ku ngabo z'u Rwanda ngo na AFC M23. Raporo yasohowe n'iyi Minisiteri y'Umutekano muri Leta ya Kongo, cyangwa se nk'itangazo ryasohowe na guverinoma ya Kongo, rivuga ko ngo iyi raporo yabigaragaza ibyabaye guhera ku itariki 16 kugeza kuri biriya bitero byo ku itariki 11 byabaye n'ubundi muri Goma. Bavuga ngo ibyo bitero byatumiye abantu 52 bapfa, ubwo ngo bishwe n'ingabo z'u Rwanda ziri muri Kongo ngo ndetse ngo na AFC M23. Ngo ni ibirego byinshi by'ubwicanyi bikomeje kuba by'abantu bakomeje kwicwa. Atari ko raporo tumaze kubona mu guhera ku itariki 16 kugeza ku itariki 11 ababiri inyuma ari ingabo z'u Rwanda ndetse na AFC M23 ngo 72 ngo bamaze gufatwa ku ngufu, abarenga amajana bamaze kuburirwa irengero. Ati ibitero byabaye ku itariki 11 mu mujyi wa Goma ni benshi byasize ari inkomere, ndetse harimo n'umurwayi warashwe agapfa wari uri mu bitaro bya Cyeshyero. Ati ibyo nabyo turabyamaganye. Byibaza bya bitero byose nibiri kuba hariya byose Kongo n'ubundi isisora itangazo rivuga mu gihe 23 iri kwamagana ababikoze n'iki n'abarwanya isubiza ibintu ku murongo. Leta ya Kongo ihita isora itangazo buri gihe ikahita ibishyira ngo ku ngabo z'u Rwanda zifatanije na AFC M23. Ndetse
itangazo rikomeza rivuga ngo guverinoma ya Kongo ikomeje kurega u Rwanda ibikorwa bibi ikomeje gukorera muri Kongo, by'umwihariko ngo birimo no gusahura amabuye y'agaciro, by'umwihariko ngo mu bice byigaruriwe na AFC 23 ndetse ngo no gutera inkunga intambara iri kubera mu burasirazuba bwa Kongo. Ngibi leta ya Kongo bitangaje mu gihe Alliance Fleuve Congo AFC 23 bari basohoye nabitangazo bagaragaza ko ibi byose ari ibitero byakozwe n'ingabo za SAMIDRC zifatanije na FARDC, FDLR ndetse n'imirwanyi za Wazalendo. Aho byanatangaje ko bino byangiza amategeko yose n'amasezerano yari hagati ya AFC 23 ndetse na SADC ndetse n'amasezerano yo kwita bafungura ikibuga cy'indege cya Goma bigiye gukerererwa bitakibaye. Muri kano kanya ibitero byabaga muri Goma umutekano usa nkaho wagarutse, by'umwihariko urebye mu bice bya Cyeshyero, Ndosho, Mugunga n'ibice bihaturiye hose umutekano M23 yongeye kusubiza ku murongo, abaturage baho bameze neza. Ibi n'ubundi nibyo navugaga kare ko mu gihe cyose M23 ibibereye ahantu yafashe n'ubundi Kongo igerageza n'ubundi kwita ibigarura ikavuga ko yaba bapfiriye aho hantu, yaba ibibazo byose byabaye byakozwe na M23. Niyo mpamvu M23 mu kiganiro twasoje nayo yavugaga ngo tugiye gushyira imbere umutekano w'abaturage kurusha ibindi byose, kuko n'ubundi birangira aribo bongeye kuvuga ngo nimwe mu bikoze kuko abapfuye n'ubundi bari mu nshingano zanyu, bari mu bice mwafashe. Reka tuze kureba impinduka ziri bugende ziba ubwo intambara iri kuba hagati ya M23 na Wazalendo, urugamba ruri kuba turaza kugenda tumenya niki cyavuyemo. Ese Wazalendo iracyari muri Kavumu? Ese ko kirakomeje igiye gufata ikibuga cy'indege yahagaritswe? Ibyo byose amakuru atari ivumbuye sanga kuri ya YouTube channel yanyu. Ibuka gukora subscribe, ndaje mukanya.